mbere ya byose kamaze nitegereza umukobwa ni namwitegereza ongera umurebe ntabwo nagura najya kumubonera ku mateleviziyo gusareka ongera mwitegereze neza niko uziko oya simvuga ngo nibikira Maria riri niwe ariko ubwiza bwa bundi tubona mu bitabo Oye na soni ntukagira isoni ugira isoni kumwe na The King Kong eh muri korowani baravuga mbikubwire muri korowani igihe cyarabusura kize nga manager dwaja da gita dwaja najya gambona n'abakinnyi ba filime najya gambona n'abakinnyi ba filime reka mbibwirire na by'abantu benshi banyingize gukina filime ndavuga inigenze ikina filime yanjye kuko najya gambona ari nko kuzinezeza sinajya gambona ko umuntu yakina filime ngo imubesheho reka mbibwire n'abantu none urayiva babimenye umwana ariho neza numushimire na kandi kantu keza niwe wahitingishije iriya ndirimbo ngo babadalu bise melodi niwe wagahitingishije ndamushimira rwose yaragahitingishije nubwo we hanyuma bamenye ko nta rwango ruba muri showbiz nta rwango showbiz ni nka politiki politiki ntigira umwanzu uhoraho nta nugira nta nubwigira inshuti uhoraho ahora w'icyo bita inyungu mon ami ça va Ah oui, peut-être je pense que tu peux m'envoyer le CV. Asia hul, baba dalul, ayo wal, ayo paful. Baba dalul, nokuvuga ngo intare rahageze abantu bigireyo. Ubwo mba mvuga the bad man. Yes, reka tunje twikaze kureba X large nkuko uri kubona imbere ya camera za X large nako mfite ibintu byinshi cyane bijyanye na introduction ngo gutya no turi kumwe na super manager King Kong akaba ari mtoto wa Mungu n'andi mazina menshi akaba uyu munsi yatembereye Asia mutoni Asia ubungubu cyane umenyerewe nka Katarina ibintu ni sawa cyane ndumva sinzi ibintu ndi buvuge na abastari kuba abastari byo ni ibintu bisanzwe n'abantu bari muri social media byo byonyine kugira ngo bicarane urumva imbaraga yo byatwaye team ya X large ubwo ndumva namwe kuri commentaire muze kuza kuduha du commentaire kabisa namuvuga ngo X large kongs ibintu bimeze neza cyane super manager ndetse na Asia mbahayikaze straight away nje kuri point mbanze mikaze kwa so iyo bimeze gutya umuntu w'umugabo niwe tubanza tugahikaze kugira ngo atangire ikiganiro then akazamo n'igitsina gore buriya mu kinyarwanda niko byahoze kuva na kera nabwo twahindura umuco agataho ngaho super manager avuga ati ngiye ndashaka kuba nagira gutya Asia mfite icyo mugendera nimba ari bumugendere kano turaza kuza kubimenya mu kanya gatoya ubwo tugende mu kiganiro King Kong ngo hayikaze yarakoze cyane mani bra yaman mbere ya byose kamaze nitegereza umukobwa ni namwitegereza ongera umurebe nagura najya kumubonera ku mateleviziyo gusareka ongera mwitegereze neza niko uziko ariko si kubaza kuba speechless niko bindi bajya bavuga ngo look but don't touch oya ntabwo ari bya kamera look but don't Don't touch. Dego, reka mbanze ngo kuri Golden Coffee Sperancing nayo iri mu kazi muri iyi minsi. Ngo ubuyigenda abanyarwanda bemeje ko ikigo nyobwa cya Sperancing utakimwe utasa neza nka Asia. Nanjye nakigutuye dore ngiki. By the way, Manibura ndasuhuza abanyarwanda bose badukurikiye kandi uyu munsi ni umunsi uri special. Umunsi uri special wambwiye uti rero Super manager wemera ndi ndakubwira giye buri nubwo ubona nta mustar utagira umustar afana uburiya mwana w'umukobwa wundeba kuri televiziyo nkajyare uzi kureba umuntu wari wabona bajya bavuga baba marayika bavuye babi aha iyo tureba ya mafoto ya babikira Maria navuga ariko se ni live cyangwa ni televiziyo zimugira ariko ubu super gukabye anje kugwitiranya nabikira oya simvuga ngo nibikira Maria riri niwe ariko ubwiza bwa bundi tubona mu bitabo mfite isoni oya nta soni ntukagira isoni ugira isoni uri kumwe na The King Kong Uba super utaje uri kubu kubuterize yabane rekareka wagira iso uri kumwe na The King Kong president of the street ahubwo giye ikibazo mbanje gukubaza wa mwana wazamuye buriya giye nkunda n'umuntu ukora ibintu byiza
kaba mwiza ariko kaba na mwiza mu bikorwa wa mwana wazamuye witwa yaka congratulations to you gena mumenye kubera wowe congratulations to you once again ni byiza umutima wo gufasha ufasha umukene abagurije imana niko bibiliya ne korowani bivuga eh muri korowani baravuga mbikubwire muri korowani eji cyara busura cyiza nga manager duwajya da gita duwajya Asia ndashaka kumbwire wenda ugatoya nk'amazina nk'abiruzi ya King Kong. Genti King Kong super manager na ngohilo what start to hero to zero. Start to zero to simbizu kuna vuga. From zero to hero. From zero to hero. Yeah. Alright. Tubwire tu mwakira hano iwawe mwakiriye gute sura mubona gute akoreka manza mbira kuko nawe wari umuzi gusa ndamufana naye ndamukunda cyane urumva ko aranyinspira numuntu nyina ahora naseka ahora nakuraje nandubwo ajye yita ku bantu bamucinege yaneze kubona indirimbo ye madahu Super manager hu yabaye indirimbo nyine challenging abantu no sarasara ariko kimunda nuko ari prodi byakora akabihagararaho akanano akabereka n'uryo nono ati wishema nabyo kabisa kuhaje merci beaucoup kare kandi ni umuntu wisobanukiwe araza acangaranya media no social media zo mu Rwanda no hanze urumva rero umuntu nkongu umuntu supermanage okay nge ntabwo nari nzikari umuririmbyi ako nari muzi nka supermanage nese numva n'indirimbo bituma njya gusacinga indirimbo aririmba ndizireba ndabwo wa muntu n'umuhanzi ya jewe wenda ubwo rero mbere yuko supermanage avuga supermanage atubwiye ko akunda Asia nawe turamubaje avuga ko nawe sanze nyina ko akunda super manager ubwo agati ya mwembi tuzije gukoresha titre ko mukunda nari kibazo oya reka nkubwire turi kwiganira gutera story oya je ndasanga ari title ya manibu gukundana bakundariye mu kiganiro ati bifashe indi ntera yeye byakomeye none no baho mukoga anyu ariko se wowe reka nkubwire itangazamakuru ririho kugira ngo ryandike rivuge ditwike si ibintu bibiri banze rero reka nkubwire banza wumve rero nkubwire bakwandika ko dukundana batakwandika ko dukundana ariko icyangombwa nuko wowe nti hari abasore benshi nka super manager ariko waturakitinzwe cyangwa wakuruwe n'ibikorwa bya the bad man urumva ATM machine ATM machine yani ahomba ngenda ni icyuma cya ATM kuko ahomba ndi nuba hahondi I'm making money. So nukuvuga ngo yungeze ubugeze kuri ATM machine. Umuntu agusatse super manager yagusangamwe amafaranga arenze 200,000. Ubwo nje nde none mbo ATM. Ntago byabura, ntago byabura. Ayubwoko bwose. Ayubwoko bwose bari ushatse amayero, ushatse amadolari, ushatse amanyarwanda. N'amapound. Ibyo n'amapound buri. Wenda reka ngwe wa samples. Duwe sab kuko guri. Oya nzajya nanga sample. Nanga sample. Aya ni amanyarwanda amanyarwanda menshi arenze andi n'ibitanu aya si amanyarwanda ubwo turatangiye ndajya ku ubwo reka nkore ku mayero cyangwa ku madorari babizi umufuka wanjye ugenda iri ni dorari iri si dorari niryo dorari rirerire ruta andi ubwo turongeye turagarutse nkore ku mayero cyangwa Ya ndanashimira Magase Sports Class abantu bakora sport ukagira ngo ugire uhoro uri physical fit kuva ko natangiye ngira ngo arabyumvishe mushiki wanjye ni wahoze umbwira kare ndamusuhuza yitwa igikwerere gakumba hope yahoze ambwira kare yes yahoze ambwira kare my sister my lovely sister arambwira atari ko kuva watangira kujya umustari na nubu figa yawe wari maintaininze kutajya ubyibuka ngo ubifwa ndamubwira nti nta kindi nukubera iyo ngiye gukora sport nkoresha ibikoresho bya Magase Sports Class hanyuma ba shopping online mwibuke ibintu bikugereraho ukoresha Migro
shop online muyishake kuri internet kampani zose ya super manager yamamariza Asia urabona ko muri industry yacu tutangiye kugenda tubona abantu abafatanya bikorwa basigaye bashoramo amafaranga umuntu nka super manager nk'ukuntu yaje nk'ukuntu atangiye ubivuga aratwika akajya no mu muziki ariko akaba ari umuntu uganira uzi kuganira akabona ayo masoko menshi muri abakinyi ba filme kuva na kera mwagiye mukina filme ibi bintu mubifata gute by the way n'ikindi kiraka nzabona vuba ko ngiye kukibona I will give you participation. I will let you just intervene in such just business, which I'm going to get very soon. Harabandi ubu ngubu tugiye gukorana very soon. Thank you. Yeah. Kubera ko ndagukurikira kandi filimu yawe ndayikurikirira rebwa. So so nza wowe urabizi harabantu bandi ubu ngubu tugiye gukorana vuba abanyamahanga nzaba direct. Nzabereka ya nzabereka. Kuko abenshi ubara nkontaktinga bazi ko ariko nzabereka mbabwira nti hari undi muntu dushobora gufatanya ibikorwa byanyu bikaba extended cyane ubwo urumva ariko mbaze azi ikibazo nda cy'amatsiko urabona kenshi iyo bibaye ngombwa kwamamaza no kwamamaza kandi bikaba byiza iyo wamamaje ikintu gishobora gufasha ubuzima bw'abantu ubu ngubu nka company wendi kuri dukingiriza kwegereye ikakubwira iti ku gakingirizo wabyemera cyane Cheretse banje zonambuye gusa ngakoresha no ariko kufata ngafite ni ibintu yawe yo nakibona si ibintu byo kwirinda but is a business man ni business kandi kindi naba ndi kugira na hari urubyiruko rwinshi cy'abantu benshi cyangwa gusaving ubuzima bwa uko ndi kwereka kumosha ugakingirizo oya ikintu ntakwemera ni inzoga cyangwa kwambara ubusango nkoresha ugakingirizo muri yo publicity ariko ibindi bidahabanye n'ama Giza idini ryawe. No muco nyarwanda. N'indangagaciro zanje nagikora. Ubwo rero ibyambu nari nkubaje ibyo ngibyo nuko nziko aba star benshi mu Rwanda kenshi na kenshi bavuga ko ibyo ngibyo batabikoresha. Agakingirizo ni sawa, nose agakingirizo si keza. Kucyano batinya kugakagura cyangwa kugakoresha ni ikibazo. Kandi uratinya kugakoresha ejo uzajya kwivuza n'utinya. N'uzatinya no kujya kugura ibinini bya sida. Kandi wayirwaye. Yes, uzatinya kujya kugura ukinda uzabyara nyine utateguye kubera ko watinye kujya kugura kagakingirizo abakobwa nabo bashobora kugura gakingirizo ku buryo wenda niba giye guhura n'umwongo azi ko nyine urumva we mukobwa nimba we yumva ko ibyo bintu yabikora yaryama n'umusore kuko utegereza ko ari umwongo akaguha si nawe ugomba kuba wagafite kuko bose nimba umwongo akubwese ntagahari kandi umukobwa yagiye muri ibyo binazika agomba kubikora urumva rero byaba byiza kujya ngatazabikora urwitwazo cyangwa wenda akazicuza nyuma byaba ari nasawa cyane nubwo ndi kwamamariza dukingiza n'amafaranga babaye nta zina twavuze ariko nabwo ndi kutuvuga cyane ariko oya nuko ngewe mbaye nko kudefendinga cyo nakongeraho urabona iyo umuntu amaze kuba public figure umustar abacuruzi cyangwa se abakora ibikorwa byo by'ubucuruzi baramwitabaza kugira ngo bashobore gukora bunguke Nibisanzwe rero kireka ku muntu ugifite ubwenge buri hasi ariko ku muntu usobanutse kuvuga ngo Asia no mukobwa mwiza arasa neza pankarite wamushyira uvuga uti umuntu aramaze ibintu byanga bikunda abantu babatracted rero kuvuga no rugero ngo aramamaza wenda igesti aramamaza hotel ngwangama for her just she has got money kubera ko nikiraka nabari barashaka ku getting kuko ni win win ibindi ababikora cyangwa ibyo ni byabo kuko bavuga Ariko bavuga ari kunjije amafaranga. Ariko muri industry mutinya kuvugwa cyane. Gute se nago wabitinya kandi ubibona. Kuko iyo umaze kuba public figure ugomba kwakira kuvugwa neza cyangwa nabi. Iyo utabashije kubyakira ushatse wava muri ibyo bintu. Exactly. Kuko uzavugwa nyine uri inyenyeri ya rubanda nyine bagomba kukuvuga. N'ababuraye bagomba kuguhimba inkuru kujya baburamuke. Mwese mwakomentinze kuri iki kintu wenda ndongere mbabaza ariko abangangiye kubibaza kuko muri kumwe ariko commentaires zanyu mwarazitanze. Sorry gato for interruption. Nabona icyo kintu uyu mukobwa avuze. Yo uyu munsi naramutse mu gitondo. Urabizi iyo ndamutse mu gitondo ngende amakuru ya televiziyo nyinshi. Noneho bari kuri televiziyo bita ngo ni TBC ni televiziyo ya Tanzania Tanzania Broadcasting Corporation berekana ukuntu perezida wa Tanzania yakingiwe uriya uyu mumama aha noneho hazaho opinion z'abaturage urabiza umunyamakuru akajya beza ngo birangura bibona umwe aravuga tekereza umuntu ni perezida no kutamutinya ngwa ubwo se ngura ni perezida nyabaki ngo kuva ngo magufuri yapfa ngo nta perezida tugira ngo igihugu kiriyobora kandi ubwo arimo aravugiraho wabyumvise rayivu ngo nese nguri ya muntu ngo nka yakagendeye ku bya boss wari uriho ngo aje gushaka kutwindiza muri politiki ngo zaba West Africa
none se ngiye kukubwira niba umuntu atinyuka ari president nkuwo sembuswa mugani nk'ibyo waruvuze utinye rero gutukwa cyangwa kuvuga niwajya muri ibituri dukora wabivamo kuko iyo umaze kuba public figure iyo umaze kuba umuntu ukorera abantu footballer umufilimu umuntu kina filimi umuntu ukora muziki umuntu ukora umuntu ukora muziki umunyapolitiki n'ubyo bona batuka abanyapuza re politicians aba president ukabona umuntu yamwanditse asaka namutaginga ninde se badatu ngo you fuck you urumva nubwo buzima umuntu akagenda nk'umu president akamukubita urushyi urumva gaba aha nyine yo amaze kuba public figure nebe rigomba kubyitega ugomba kubyitegura ko bashobora kugira nabi bashobora kugutega ugomba kuba witwararitse kandi witeguye ikibi n'ikiza kigomba guturuka muri ibyo bintu kuberako ahubwo se ni bagufate wenda n'urugero nisokeye supermanager hari nitwa n'urugero nicarane n'umukobwa umukubise bizu iyo foto iragurishwa kandi abakubitana bizu n'isi yose abantu atari nibyo ibyo byiza abantu n'urumva ngo ngo dore ngo kwe bikoze ukagira ngo ibyo bintu ni igitangaza baranakubura umunsi umwe ejo bundi si bari barambuze ngo asi yaratwitegeye kubyara bakora n'amafoto oya asi akenshi have to be to business kwiwe simeta ejo bundi ngo bakoze iki ngo nabye uvata indege anigikano twakoze agiye mu ndege agiye hanze ibyo ndora agiye kugurisha ngagiye kwicuruza ibyo no gomba kubana nabyo aho ugakora cyane kujya abantu bari kuvuga basebe ako supermarket icyo kintu urumva ari ikibazo muri industry oya ntabwo ari industry yacu ni si hose ahubwo ikintu kigomba kugukuranga nkawe rero wo mustari wacu cyangwa mu public figure bari kuvuga cyane kora cyane ukora cyane babanzi bawe banasebe ibintu bavuze bakumva ko bibayeze hari imvugo yateye iki gihe cyangwa ikunda gukoreshwa n'urubyiruko ngo ni umufungo upfa kubushaka umufungo umwana singuye ureba do umwana singureba abantu babiri batagira ngo ni umuntu w'ingege reba waba reba ishatabamo umwana singuye ari driving hanyuma ubwo umutuka yakoresheje data izana nayo wenda yagiye kuri wifi ajya kuyishaka bwa mbere mu mateka wenda umuhanzi nyarwanda agize gutya soye indirimbo igize views miliyoni mu gihe kitarenze amasaha 48 hanyuma hano hazara abanzi benshi mu Rwanda wenda ndaza kwifashisha umuhanzi nzi ko ari inshuti yanjye utajya utashobora kubigira big deal kuko nabonye utanze n'urugero babigira big deal ari umuhanzi witwa Khalifan ashobora gusohora indirimbo ugasanga imaze iminsi 3 iri ku 10,000 urumva umuhanzi nyarwanda soye indirimbo ahise akubita miliyoni mu masaha 48 Khalifan impamvu mvuze ni uko ari around hano Khalifan umusaza ntari birye sasa icyo ushatse kuvuga ni iki turabibonye kuko tutabimenyereye bati bataraguze ntago tubize ushobora kubara naguze yazigura se birakureba aha birakureba iki wowe waziguze wowe wanze kuba umustari ngo wanze very nice zigure abantu bagira amashari ntanza bakuru media guze vyozire nibibaho nago abandi bababaye ibyo nibiki nashigikiranya ngo ukaje no kwireba ukongera ukayireba ngo nishema ko nimba n'umwana wacu agezaho tugezaho ngo ibaze nimba tubona ngo wa Diamond narebye ndimba so rero umuntu ntagaragira kuri miliyoni ariko mu masaha ariko ni Diamond ibyo turabimenyereye ariko noneho wenda tumenyereye kuri Diamond ya breaking record yakoranye na Rick Ross ya breaking record yakoranye na Alicia Keys urumva amaze kugira publique ku isi noneho umwana w'umunyarwanda arasohoye arushije Diamond mu buryo kuki tutaba proud tutumwana w'umunyarwanda arimo arazamura ahubwo abantu ngo arabiguze yakora wamwe babiguze nabo bazabigure nabo bazabigure ahubwo nanjye wanjye kaba biri nka bishoko exactly ahubwo nuko bitaboneka ejo bundi ngira ngo ujye byumva wowe ujya wumva abantu bavuga ngo supermanager ngo wasafi mukinye tese ngo ayi East African baragukirinye eh wasafi ariko abantu barandika ngo afata indirimbo agashyiraho logo ya wasafi agatangira kuzikuza ibyo birabareba oya noneho reka njyewe ariko super ndabihamya njyewe nabonye indirimbo yawe kuri wasafi njyewe narayibonye oya noneho reka nibyo noneho reka nibyo ngibyo umuntu wo kubihamya nonaha ngire ngo niba bishoboka wabikora hari umuntu bita Zizo Rupacino niwe nkore indirimbo yanjye ya mbere ya Sheira
banterefonye ndi kumwe nawe mu modoka ya benzi kubwa ibyago yazi no gushya ya modoka ye mana ubwo nyine niko byabyagenze nibyisi eh naye mvuze ngimana yakira ariko iby'imodoka nabyo nibyisi bisigara kwisi eh imana izamuhindi eh ndi mu modoka ye zizwa rupacino n'umuntu wo kubihamya none ndamuvuga hanga telefonwa n'umuntu bita ngo ni King Smash ni ukoresha abastari bo muri Eastern Central Africa kuri televiziyo bita EATV East African Television dukorana ikiganiro ari Dar es Salaam n'ubu ngubu ejo bundi nsohora indirimbo ya Babada wavugaga nka saa yine z'ijoro bankoresheje ku kiganiro bita ENews ENews ni bavuga makuru y'abastari ba East Africa umuntu wa telefonye nabwo arambira ati ndimo nakureba ni Chita Magic ni umunyamakuru mugenzi wawe hanyuma abantu bakavuga ngo supa biri arabyeditinge wabyeditinge ase nawe ariko nabo njumbabwira abantu ariko rero ubwo sinzi wenda niba dushobora kuba twava muri entertainment tugatekereza mu buryo buri philosophique tukibaza impamvu asi yashobora gutera imbere bikaba nibinshimishe kubera iki ejo bundi film yanjye sigiye muri America batangiye gusoka eh nabonye uri kuba nominated byawaye gute wasanga ari gutwika ese birabareba cyangwa izangendo wagendaga buri munsi ni rusko nawe ni connection abashaka nkitera mbere nagiye gutanga rusko igitsina muri America so ndugwa ngo ibingibi muri industry mugomba kwimenyera oya iriya erega ba supporting ani buri areka nkubwire nagira ngo mbivugira urabizi giye burandi manager w'umupira amaguru kuki navuye abantu bambabarire ariko ngiye kuvuga byose ubu nimeamua mbishize hanze kuki navuye muri mu isoko ry'umupira amaguru wo mu Rwanda gutwara abana b'abanyarwanda nkaba nsigaye nikoranya naba aba Tanzania aba Kamerune aba Gande n'ubu ngubu nifite umwana mu Kamerune niwe Mary Bitter hariya muri Kamerune Sande Mbanjun yitwa ngo ni Sande Mbanjun niba ari ingenzi si byamazina yabo muri za Kamerune ubagiye kujya muri Algeria kubera iki umunyamahanga nukorana nawe ntakuzi ntumuzi muhuye mwese mushaka ubuzima arakubwira ati jyewe nakurize nshaka amafaranga nawe urashaka amafaranga wowe umunyarwanda agenda umunyanigeria wenda mfasha ushaka isoko ahantu nanyi nzaza nko filime tubona amafaranga ariko umunyarwanda habamo no gutangira kuvuga ibyawe ah nitwageze rase superman ajya ntiyaragiye kurwana na team manager se nitwageze superman ajya ama contradisi nyisha turyamo bakaza gutangira kukuvuga avuga kandi wamufashije wamufashije wamara no kumufasha wamugezana agatangira gutaninga baka agatangira kuza gukora icyo bita ngo ni baka bite kugutsinicinga kukuvuga none se umupira kuri henshi abakinnyi bari henshi nakwikoraneye n'ibindi bihugu bya Afrika nkajya nitegera indege ngira ngo urabizi wowe suni nari nagiye muri Angola none se mba nagiye gushaka iki none se simba nagiye gushaka imasoko y'abakinnyi ariko Imana imbabarire rwose abanyarwanda pe wenda nzakorana n'abandi bana b'abanyarwanda ariko naje kubona matikutiku umuntu kukuvuga yaguha umwana we ngo munzamurire ntumuzamuye akajya avuga ngo urandya kandi yamuguhaye mutware cyane urumva ngo urandya hanyuma kwambwiye ngo mukuzamurire batwaye cyane abantu ngo umva abantu mana reka rero nge nikoranira nabandi fere nayo eh nigeze ndagurugye asiya mushiki wange kankubwire listen to me wowe urabizi hari umukinnyi nigeze gutwara mu Tanzania ajya muri Kuwait akina muri Aljahiri ni kipe y'abanyakwete abayisilamu hariya yitwa Aljahiri tumutwara turi abamanage bane bamu yaguzwe hafi 170,000 by'amadolari ni miliyoni hafi 170,000 tugenda tuzigabana umuntu yarambiye ati ubu ngubu yaba ari umunyarwanda ibi bintu ikigari bari bwumva umuriro wari bwake ati bari buvuge ngo kwanza super uwo mwana family na nyina bari buze amafaranga ujya kumugurisha utyo waramubyaye kandi nige bamweretse isoko rekaro tujye twishakira abandi bana bo hi rero nicyo nagira ngo mbwire bavandi no nicyo nagira ngo mbabwire icyo nagira ngo mbabwire rero okay conclusion bene wacu hari indirimbo dutera tujye tuyishyira no mu bikorwa ngo Rwanda itagengwa na nani ngo ni sisi wenyewe dushyigikirane nubona mugenzi wateye imbere ntuje kumusimashinga hirya ukubitaho ntuza umuvuga nabi aho bwe vuga uti nawe byabaye nawe nyine natera imbere nange natera imbere nange harabaye burane nayo mpamvu giye ntera imbere mbekubwije ukuri kuko giye nkimbo nyumwana yitera imbere Kalifani nguri arabizi ejo bundi nahuye na n'uyu mutipe ninde wa wundi waho zarapa na ba Kalifani uyu waruvuye muri rehabilitation yitwanduriye fireman Imana imbabare ntibyari na ngombwa kubivugira turahura ndamwicaza ambwira rero peti ubu ni ubuzima waciyemo kandi wabona wari wagafashe wari wahitinze mu Rwanda ufite neza ikibuga akumuzana n'ibintu byanyu by'ubusore no kutamenya umugana bira ni ukutamenya kutimenya kuko burya nagira ngo mbikubwire nawe mushiki wanyu burya igihe ufite opportunity yikoresha kuko aha turi hazaba abandi bastari
Rero giye turimo gusarura ubu turimo amakampani nkunze supermanager ari kuri topu Esperance impibira kandi nsarure vuba vuba kuko harabandi bazaze nzagumaho ba Mr Nice harwahitinze kuruta Mr Nice gisupusu harwahitinze kuruta Chameleon nge ndavuga abantu bahitinze international Chameleon ramwe kwa mugabo ako gisupusu bwi mu bwo ko na supermanager gamwemera nubundi ndaga yemera gisupusu waya bari ana bari urumva umva nkubwire amahirwe nk'ukuri kubivuga iyo ufite amahirwe akakanye byaza umusaruro kuko nta wamenye ko ejo bucyabimeze so nuko ngo kenshi kenshi mura akira ngo nana nkwereke ari ijwi nshaka kumvisha ari akira mfungurira Benzi ari ufungure hagatuza n'imira telefone ni nkumvisha mu gitondo navuganye n'umunyamakuru wa Star TV Star akira akira ini Benzi ML kandi udakanda ushaka ukanda ngaho ugishobora guhita igenda mani boot ukanda ngaho ubonaga ari urufunguzo rufungutse abonaga ufunguzo rufungutse cyambere nishimiye kubona super manager ikindi noneho navuga nawe nimbuta gukurikira filme zanjye komeza support jewe mungiye kujya ukoze subscribe kubeshya ni kubinena ikora ko ngiye kuyikora ndayikora pe oya urabona je najyaga mbona oya najyaga mbona n'abakinnyi ba filme oya sibwo tuhuye je najyaga mbona n'abakinnyi ba filme reka mbibwirire na by'abantu benshi banyingize gukina filme ndavuga inegenze ikina filme yange kuko najyaga mbona ari nko kuzinezeza sanajyaga mbona ko umuntu yakina filme ngo imubesheho reka mbibwire n'abantu none urayivu babimenye umwana ariho neza oya ibi ni ibikize oya umwana oya umwana ariho neza don 55 waza niyo iyo nini none kandi dore jya ngenda ntwara samusanga ariko reba umwana yafite oya oya jewe je buriya urabizi oya je nkunda makebo ugende umutaramo kandi buriya umukobwa mwiza arangwa n'ibintu byiza umusore hari ibintu tuzajya dukonsideringa aho cyane ibyo ngibyo rwose umukobwa mwiza agomba kurangwa n'iki n'ibintu byiza ubonye zigezweho ibyo se no oya reka mbabwire nabwiye ngo uyu ni umwuga w'ukundura gutunze kandi uranako none se ubuyonza nkasanga nawe uri umuntu wa fake urabona ko nari butu umwanya wanje abangira ngo abasore baranza aba nimunzi basore banje murabizi ebana magarara kabiri narebe umuntu unya nabona kabisa adakora nkavuga ino uyu nawe nyine ni yasi byaramucanze naba mfite icyo mumfasha nkamufasha ariko nkubwo warumbwiye nakubwiye ntura mukobwa ndamufana ariko ndashaka kugira ngo mpinyuze ese koko ni live koko buriya buzima ni byo kwekting ako nanje urumva nanje ntago nta muntu ujyambika ipete na super mu Rwanda niwe wambere wari umva umuntu ambitse ipete ndari kwambitse bahende urumva ubu ngubu ubu muntu muri aka kanya tuvugana ubu ni ukuvuga ngo bazajye bakwita arya ba bantu bari iri ya Hollywood hari umukobwa urimo yise ngo nindera ngo ni Rich Hart filimu sinzi naramubonye iri ya Hollywood njya nyireba yo muri Amerika bakina filimu njye ubu kuntu nkwise guhera uyu munsi ubu nkwise super filimu mama super filimu mama eh ubu ni wowe ubayoboye iyo zina turi nkwe oya umuntu ari ariko umuntu ari itunze ari yubake yibesheje utajya ngo ni inyandagaze urumva abantu bajya bariye bagiye najya ngamva filimu saba nabo ibi babikora urumva ariko hari umwe oya jewe nabanje guhura urabona Tanzania hari umutipe bita ntuzu kina filimu yitwa Kindoki n'umushuti wanje cyane sinzi kumuzi rafya ngo sana nkuru ngira ngo ujyuma no mu bintu byabayanga simba avuga eh ano nagiye Dar es Salaam mbonaje kundeba na nuvo model ya samurai nabwira sasa umesha nuno agari nini arambwa asura jua filimu zinalipa je arambwira ngo nubizi ngo filimu ngo zampa amafaranga nayo guza nabwira kweri iyo umetoka kwenye filimu kweri rafiki yangu arambwira ah urumva none nkagira ngo wenda bari nibo bateye imbere byo mu Rwanda ha ntago mwari mwageza kuri urwo rwego rwo kuba mwakora ngo bifaidike bitangire namwe kubateza imbere jewe rero ngo utangiye ubamye abantu babimenye ko ntibakakubone witonze ufasha uzamura burya super film mama watuka ni kumuganda avuga ngabivuge watuvuga uti natuka natuse eh aha ariko zasia ibintu wabaye nominated muri festival ari uruhare rw'abanyarwanda rusaza gusabwamo nyuma cyangwa ubu ngubu bizikora nubundi byari koze narapfaye yibisanzwe numva bitanashoboka in a wedding dress yes ni muri na prince and henge rero muri silicon valley ni muri California filme yange ba selected nzaje niho hambere za screen iza tuza screen ingira California nyine mu kwa 10 ku itariki 8 super manager ashyigikira my friend uyu mtoto akenda kuleta kikombe kutoka Marekani tuzaje kukibuga kumuzana niko bimeze niko bimeze eh ni byo ngibyo rero urumva na ma je wereka mubwire we nakugiye ngo urumva kugira ngo umuntu agira hageze
wowe na nimbura turimo gukorana igiswahili urakize sibyo oya ndagira ngo wumve ariko kukunda kwemeza abantu ku impamvu oya zimpamvu se ndagira ngo ya editing bajya bavuga none uko konfirmira uvuge ngo iyi ni editing se editing uyu ni umunyamakuru hanze mu gitondo wa telefone arambwira ati turashaka indimba tutangire kwishyira muri ati kuko ndimo ndagireba ku mateleviziyo mpuzamahanga ako asya biraryana kubona ushobora kuba wakora ikintu ukumba ngende super manager nabihorera wozi icyo uri gukora urukorera harya imifungo abandi bashaka iki injiza amafaranga abasaka kuvuga abasaka kuzabatakwemera ubaze asya usohoye filme nka kuri uzisora bagatangira kuvuga ko abantu aba editor urabye urabambura banza wumve uyu muntu yanyoherereje irijwi ntago ndaryumva mwese sinzi ibiriho urabireba uyu numu agent w'abakinnyi ari muri Côte d'Ivoire ya Muskuru muri Côte d'Ivoire turashyize kuri mikoro turagiye oui frère je vais t'envoyer ça c'est parce que j'étais en déplacement voilà je vais t'envoyer ça et puis est-ce que j'ai un gardien de la secte d'Abidjan grand club de la Côte d'Ivoire qui est libre est-ce que tu peux avoir un club pour lui au Rwanda voilà c'est pas la proposition de la Tanzanie mais au Rwanda est-ce que tu peux avoir un club pour lui rapidement urgentement ou en Éthiopie urgentement wabyumvise arambaje ati hari umunyezamu ndetse mfite mwiza mu Rwanda umushobora kumenya crebe cyangwa muri Tanzania cyangwa muri Ethiopia hari ukunda gukorera ubu ngiye kumusubiza hanira yivu kuko kukurabona ahejo yari anyoreje umukinyi turimo gushakira umukinyi muri Algeria ubu ngiye kumusubiza en France ça turagiye sasa ah mon ami ça va ah oui peut-être je pense que tu peux m'envoyer le CV je peux travailler pour ce oui pour ce CV parce que jusqu'à maintenant j'ai déjà obtenu une offre d'une équipe qui s'appelle Zanaco en Zambie. Zanaco et l'autre qui s'appelle pas Dynamo Sabah au Zimbabwe. Je pense qu'ils cherchent les gardiens. Mais si les bons, ils travaillent ensemble. Merci beaucoup, mon ami. Kama una kazi mpya ambayo imetoka hivi karibuni au kama ni kuna nyingine ambayo ipo saa hizi unaipush inafanya vizuri unaweza kunitajia jina lake nikaenda YouTube nikai search nikai download afu nikawapa watu hapa tuanze kuicheza kwenye TV hapa na watu wa radio ariko mu Rwanda ugomba kubijyana kubitangaza makuru mu gihe bareba kubwira ati twereke link urabyumvikurire urabyumva ambwenge cyo uyu ni umunyamakuru wa televiziyo ya Tanzania Arusha muri Tanzania ari televiziyo bitango ni Triple TV arambwiye ati wanyohereza link y'indirimbo yawe nshya tugatangira kuyikina kuri televiziyo n'ahangana na radio ati kuko ati niba ufite yasohotse nshya ati kuko yari ejo yari yambwiye ati ko nabonye abantu ba posting ibintu byawe hari indirimbo yasohoye nshya baba dahu yari taramugeraho ibi rero nagira ngo mbibwire abantu ko ni nkuko wari ubivuze ni isomo riba rikwiriye kwereka abanyarwanda kuki dushyigikirwa n'abanyamahanga bo hanze kuki dushaka network zo hanze kugira ngo tuzamure ubuzima bwacu kandi n'abashobora kudupushinga kuko niba kuko nasabaga none aba wanzuma kapera gato ngiye kuko nka kapera iyo ngibada aho ya nako byabura ahubwo nibyo nari ngiye gutangiriraho Asia babadahul ayowahul ayopaful medawahul satfakshanale one time me ya the teacher me ya the man me ya the chantama from East Africa ayowahul ayopaful Asia kobwa mwiza babadahul ariko rero nizere ariko ari ukuntu ugashyiramo ugazaramo ubutinde abisobanuye iki baba baba dahu ni ukuvuga ngo intare irahageze abantu bigireyo ubwo mba mvuga the bad man ariko bana yanjye ndapfuye the bad man yageze wabyumvise se by the way congratulations to you once again nkunda umuntu ukora atera imbere nkunda umuntu ukora ikintu ariko ukabona hari icyo kimugezaho genda kwiboneye iyo mvuze abantu ubu ni voice of the people ndimo ndavuga
je nkunda umuntu buriya je uzukuntu ajya gamfata abantu bakina film nabona rabase ibi ngibi byo nawe wafataga nabi naga risa numvaga nabonaga mu Rwanda bitatunga umuntu ariko nigeze kujya tize ko bana gusabye kujya muri film nyinshi ndabizi nyinshi cyane nyinshi cyane nitege super manager na cyane urumva kabisa eh nyinshi cyane urabizi wowe uza abantu bajya kwamamagara bambira ngo nge filime abicyabo hejuru akibigira byaje nkavuga oya yo sinyanja muri filime yewe nkagira ngo nkavuga ibyo bintu ibyo ngivyo navyo birishyura filime uzuko ushobora gusubira gukina nka episode zingahe bagwa nka miliyoni nka I didn't know ariko nabyiboneye ariko rero none mu Rwanda tujye dusubira inyuma ariko umuntu arebe kintu akajajinga yego sanga umuntu ko nange nshaka kureba utazi ikintu tarakijamo usumuze icyo urishura bishura iki aha oya naga ari umwuka umukina nka superman aha naga ari ibyo ukajya no kuba no utazi irajya mu kintu burya ni ushobora no kuba uri umuhinzi abantu ko bipinga base munirwa na masuka irwa nibiki se ubuyunguka iki ariko ikintu utakizi nyine ntago ukiza ariko ukimenye umenye ubwiza byo guhinga ejo bundi ari umuntu wambwiye urakoze cyane uvuze ijambo ryiza ejo bundi hari umuntu wambwiye ndamusuhuza hano ni musaza nubaha cyane yitwa Cobra Cobra uramuzi uriya nyiri Kadrak ni inshuti yanjye cyane yarantwaye ari ibi harahandi hanashaka gufungura harenze tugiye kureba turazenguruka turicara arambwira ati ndamubwira ntibane nuko bosi kabisa arambwira ati amuna bana bosi wa wapi wewe ndio bosi ndamubwira bosi wapi arangiza arambwira ngo sasa mimi nataka nikwambie kitu igiswahili wowe uracyumva ariko reka tuvuge mu kinyarwanda none na uracyumva ariko turubwire n'abanyarwanda publique y'abanyarwanda none arambwira ngo sasa ngo mimi nataka nikuhurize umva nari mbonye nyine ambwira abana Cobra kabisa nge natangiye kukumenya ndu umwana muto tujya muri Kadrake niga muri lise mu Rugunga icyo gihe nina nubu ipinduka bukiri fite muzaza inturi sazanye muzeye maintaining buriya umuntu buriya kugira amafaranga birashoboka kugira amafaranga birashoboka ariko ku maintaininga kugora na amafaranga niko kazi gakomeye kuruta gushaka amafaranga none utrokometraga naje zarambira ati rega ariko nkubwire buriya ati nuko abantu batabizi aturabona harantu twaciye nyine tumaze kwaca iriya twari twagiye nyine iriya zarebera umuntu agiye nyuma yo dusanga umuntu uragiye inka yimwe ambwira ati buri uriya muntu ziko ufite iriya nka ashobora kwigisha abana batanu kumukamo wiri yimwe kandi wakaba yinjiza ariko kubera twebwe abanyafurika twihutira arambwira ati ariko ufite benzi wabazika mu ruta ariko buriya nta mu ruta n'urugero arambwira ati buriya uriya iriya nka ari ikamwa neza imbese gatanga production nziza urabyumva ikaba productive umusaruro mwiza ashobora ari amata ashobora kuyanywa akanigisha umwana kandi umwana akarangiza kaminuza ariko iyo ufite benzi mu gitondo ujya gushyiramo amavuta tuyira gukonsuming rero nicyo twihutira kujya gukonsuming wajya ubanza urebe niki gyewe ntanga wabyumvise ntukihutire kujya ikima pro mbese inkamu iyo nzana kuko gusohora gusa niye nkamu gye ninjiza yambwiye akantu numva kagiye mu mutwe urabyumva atari byo numva ibintu atari byo kuko uzarebe buriya yampaye urugero rw'abantu usanga umuntu ari umutunzi w'inkebyiri ugasanga afite abana batanu akabigisha izo nka zikabigisha bagaso izo nka zikabigisha abana bakarangiza za kaminuza aha ariko wowe mu gitondo ugenda kuri station ariko uzarebe iyo wihute nko kubona udufaranga ntiwihutira gushaka benshi ntiwihutira gushaka ikintu cyabinjiriza ahubwo aya mafaranga atavuga ngo reka mbanze nguri kankara abantu bose bambone babone ko babyumije ariko sopa uvuze gutyo rero ni wowe ariko cyo ariko wowe benzi ugendera mu yonyine oya ariko jewe mfite ibindi binyinjiriza jeze ibyanjye urabizi kubona ibi afite nkimwe we none se cowboy iko kuri rugubaza nawe de cowboy iko niko oya tujye tuvuge imodoka yindi gaje agenda ngo imodoka ni benzi ndore imodoka ni benzi umugore mwiza n'umunyarwanda kazi ibindi ni zero filimi ni gatari ni super mama kari we guhera uyu super mama film eh wenda abantu barange baka maintaining nuko rero anyuma asia nkuko twagutembere turabona ibintu nisaba cyane super mama film gusa giye ikintu nagira ngo nkubwire mane kuzamure kuko ufite umutima mwiza nagiye nkureba uburyo ufasha uriya mwana yaka ugira ngo abeho nawe erega bira ni ibintu byiza imana ibihe umugisha dia nkakuza umuntu warani yako nabagenzi batera imbere byiza cyane udashaka kugira ngo yikubira rye wenyine kuko umuntu abagurije imana cyane aramubuze nuko nshize itangaza maze igihe ntari mu Rwanda
namaze iminsi ibiri ngarutse cha ku mwana ndamubura telefone yavuye mwoka byaramwe abantu mwambone aho yakari mu bwira bamubwira ndo nanjye mu ora muvuze disi maskini ya mu baza mani busi mara mukubaza cyane yakarega na telefone agira nasize ayifite ariko na busi nimba aramubwiye kire kinagasanga na telefone angiri gucamo naramushatse naramubuze umunshakire wadaje kubona ejo ukabona ragwamagajirize nyina nico kintu nabwo narume maze iminsi hano ibiri ataramumaga na busi yakayigeranye bagira nasikye bado akona mapenzi ya dhati kumuzamura kandi wari wakunze una urukundo mufitiye yaka oya yaka yarenze kuba ari umuntu like umuntu dukorana mu kazi yabaye muvandimwe yubanye kenshi n'umuntu akose buri ntwamukira ntwamugira setodi jaranze yaka ndamufata yamaranje kandi uramwana afite impano cyane uramwana afite impano yo gukina zira filime azikuzikina nyine yakumumbonera za munzanire nzamuhe ese wenda tubaze super manager na Asia muri kumwe in combination yaka afite impano ikintu kitwa gusettlinga nicyo cyonyine gishobora kuba cyarananiranye kugira ngo settling yicare hasi noneho bigende neza ngo uravuga ngo nago byashoboka gute umva yakase saba hano kenshi ariko mara gukubita micupa ubona habura iki n'irya bishyo nacyo akeneye kubanza gatuzira nzoga nzo zimwangiza ariko gyewe nakatanwe nzoga aba umwana mwiza ariko yamaze gushama micupa sinzi yarara ariko gyewe ariko gye wari wasaba abanyarwanda ubufasha na super manager hano wenda nawe wabumusaba niki gishobora gukorwa kugira ngo noneho yaka setoli keretse bamuvuye ku nzoga kazihurwa aka umwana muzima yatanwe nzoga ditonda yaka super manager urabikora wiki ariko yapfa gukunda urabona nago tuziyarara tagiye urabona jewe nigeze kuvuga ko sinzi nari habu niba yajya kwenda kazagaruka ari muzima kuko hari ibintu bijya binyobera kunjye mbona abana bajya muri rihabu ariko ko byanyobe biriya bintu byo nibikinde gira ngo mbibaze nabaye yakawe ni nzoga yaga nta kindi kintu ajya fata hari imiti ngo ahubwo ajya tanga iretuma abantu banga inzoga yakaretse inzoga nta kindi kintu hatabanywa nta rumogi nta kindi nzino bisigara kandi zo ni ikintu cyoroshye yakaretse inzoga sigara so ariko mutiminze n'abanyarwanda bagaduye inama sigara ni sigara ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko ntagarura umunsi nta nubwo ari heroine impamvu cyoroshye nuko oya iyo bishyize oya iyo bishyizemo bigahura n'inzoga narimo ariko wari wabisaba abanyarwanda ati mumfashe oya ndashaka tuzabisaba hari nawe icyo mvuga abakontroli sigara ni bake kuko na kanavisi Surumvise bazihinga zinemewe. Ariko ku mpamvu z'ubucuruzi apana ku mpamvu zo kubina. None se ngiye kukubaza. Iyo bazicuruze zikajya hanze aho zijya finale yaho izo babikoramo tuvuge s'abanyarwanda ababinywa. Jamaica Kingston epfiyo hose babikoresha iki? Oya. Bikorerwa ari imiti n'iki koko. Oya. Rero bane nyine tujye tuvuga ibintu nabirangize. Urumogira hingwa. Ukorwa imiti urusigaruka nkwe. Urusigaruka nkwe. None se barukore. Watujye tuvuge wenda mu Rwanda. Hano mu Rwanda nibyemewe. Ako Jamaica. Hano nago rumwebwa. Aha kuko tuzi ko rugira amazara. Rufite effect. Sibyo? Rufite ingaruka. Rufite ingaruka. Ariko wowe ndashaka kukubaza. Tuvugisha ukuri muri Jamaica idarapo ryabo ari n'inzoga nabonye hano isigaye icuruzwa ifite umva muri Jamaica ntago rwemeye ko tudahingura umuntu nawe arakubwira nti rwemeye mu Rwanda ariko ntibajya bafata barunweye that's the question nyine barahanwa kubera bavuye Yesu ariko na santima gira my friend nyine barwavuye urwo rumogiri barwafata yahe rwambuka gute rukagera mu Rwanda aha question niyenza rwose oya rupfa ese kumupaka u Rwanda uburyo bakanira abafite jewe icyo nagira ngo icyo nagira ngo nikiri banza bishobora kuba ari nka virus none basireka uretse gihe ngusubize rero reka ngusubize nawe uretse ngusubize nuko u Rwanda nuko ari igihugu cyubahiriza amategeko u Rwanda rwubahiriza amategeko cyane nicyo gihugu cyambere ariko gihe ngiye kubabwirira abanyarwanda mwishime munezerwe mukomere amashyi leta yacu burya ni leta ihana kandi gahana igakurikiza itegeko uko ryanditse kandi uryisha uwo ari we wese akabihanirwa jyewe rero reka nkubwira ibindi bihugu nabayemo
nje naragenzura bizima nibura chapurishe none tuba dukubita tuba hari ahantu ugenda ukanwa gurikira umuje ntaribi bana gufata polisi ugufasha ukambwira ati tu ya Marizi ya papa bikarangira urabyemera ko bibaho ariko rero urumva icyo gihugu nonese nange niyo mpamvu nakubwiye ngo amategeko hari ahantu wicara ufite ariko ni smoking area ya mazita ariko ni narwo barushamo shisha bakayisha mu rumugi ngaho ibindi bihuha bakavuga ngo smoking area ba ufite urumo nonese smoking area bonwera mini ariko ibyo bihugu byarangiritse ntarubyiruko bigira urumugi ruzima itabi byose ibintu byose mu mwe ko muri abastari ibintu nkabiriya nanone icyo dushaka kuvuga icyo dushaka twaje kubyaya kari bwo nibwo uyambwiraga ati ntajya nkuru mugi gusa ni itabi risanzwe ry'isigara rigurishwa none ugiye mvuga isigara nayo nti nimbi nige sinyemera nayo ikintu kiza kibaho ariko isigara hari abayinywa bazima bunzi tuganira ariko ikintu cyose tumacho venesing always easy poisonous yeje nshatse kuvuga ro niki uwo mwana ugerageza umushaka umusetoring dore rero koze ibintu bikomeye n'ukuri umushakisha bigasubira irudubi hanyuma ikindi nagira ngo mbwire urubyiruko rwirinde ibiyobyabwenge tubivuze nkunda kubibabwira nta rubyiruko twagira hejo hazaza bakinywa ibiyobyabwenge urumogi rwo tuvuze mbibabwire harabajya bambwira haru wambwiye ngo bese ngo Jamaica ngo Binman uri ya ngo bawumva ngo izwi ritarasarajwe narwo so badabada hu inaririnjiye ngo mutanzira nuko indare na rubyiruko rya jambo ry'umukuru w'igihugu cyacu president ntago igihugu cyazagira ejo hazaza urubyiruko rumwe ibyo byabwenge wabyumvishije bareke ibyo ngibyo turashimira imana nyagasani yaduhaye igihugu asigaye dukorera imbere twiteze imbere ariko urubyiruko rureke ibiyobyabwenge ubu ngubu umuntu wese ngo kugira ngo yumve ko yakomeye aravuta ibanki urumva oya na swingizibamo ni kimwe kuvanga inzoga zitanga swing mu buzima swing news ni wo ubuze spomajonalist nari ha aha ariko ari haize ziri na tihaze nyine nice. Ziri mu mubiri na mutagira swing exactly. Buri muntu wese agira swing ahubwo uburyo za swing tuzikoresha hari ubuzi ubuzi nyine ufite swing zo maraso niba ari umuntu ari uri sharp niba uri umuntu wajyana ugaseka wajyana bakajya vanga orostra umunanywa ibiki ko anywa ibiki ariko wowe uzi ko ntacyumwe ariko nyine dusubiye inyuma ho gatoya ubuzima bwiza uvuze neza ngo uzabisaba yaka yicaye hano ubwo wenda tuzo kandi urabona na superman age usibye ko wenda bigeze kujya bagonga naho gatoya ku mbuga ariko nawe aravuze ati turewe uburyo kiya kase oya nabo twagonganaga oya ni bya bindi byimbo oya amatitre yagira oya na abanyamakuru bagira ngo bagurishe na nago rekaraga oya zo ku mustari kujyanga umuntu arye supermana ajya koko nta muri iki gihugu cy'u Rwanda nta mustari numwe mfitanye nawe beef ntabwo ushobora badman Bruce Melody mwari muyifite nayo bagira reka mbikubwire n'ubu ndabigusubiriramo perezida wa FIFA yagira na bifu na team manager wa Gicumbi bibo ubwo niwe team manager wa Gicumbi ze none se mbwize kureka imbere y'Imana ubwawe ahurumva ndimo ndavuga n'abantu baya muskuru ndavuga n'abantu bahehe ndakoresha indi mindi mozama mfite network isi yose koko Bruce Melody ukiri umwana ukorera cyangwa guna kibuye akajya gusarura akavuga ati nimureye uko mwaje Bruce Melody ndamukunda international kubera yuko arimo kwigira kuri super manager ndi mukuru we hey. Kandi ni nabyo mparanira ni nabyo nshaka ko abana bazamuka none se izina rya super manager riragabura kandi zakomeza kugabura nabandi kandi reka nkubwize kuri imbere y'Imana mbire n'abanyarwanda banyumvira mushyigikira abana b'u Rwanda subscribinga kuri asi subscribinga kuri Bruce Melody wavugaga subscribinga kuri Bruce Melody kuko bariya abo bana bose umva nibo bakora showbiz bagashusha ibintu nibo bakora showbiz ariko super manager ntagara urwango abashusha so nuko rero super manager thank you very much by the way numushimire na kandi kantu keza niwe wahitingishije iriya ndirimbo ngo babadalu Bruce Melody niwe wagahitingishije ndamushimira rwose yaragahitingishije nubwo wenda ashobora kuba yari afite aim nubwo yari afite objective yo kuvuga ngo arashaka gukasa yerekane ko babadahu atari ukuririmba yikanze byabaye hit ariko niwe byaturutseho
That's enough. Imani guhu mugisha. Asante sana Mr. Super Manager ndetse na Asia. Thank you very much. Mwakoze cyane. Je ko bakomfite film nshashe yitwa Long Distance. Nayo ratangira kwibona vuba. Mukomeze mukore subscribe kuri Asia Films murebe gatari na nshasha Bringo. Murebe na Super Manager. Ariko na Super Mama. Super Film Mama. Super Mama. Mwakoze cyane rero mwabantu. Hanyuma turagushimira, turashimira n'abanyarwanda. Hanyuma bamenye ko nta rwango ruba muri showbiz. Nta rwango showbiz ni nka politiki. Politiki ntigira umwanzoraho, nta nugira nta nubwigira inshuti horaho. Hahora w'icyo bita inyungu. Na showbiz nuko imera. Murakoze cyane. Asante. Ciao.